muhaye kaze nanone kuri Bansi Drive TV. Uyu ni wamwe mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye kumwe nanjye dohote uyumuhuri ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeze kubana natwe, ukuntu muduha inkunga, mutubaza ibibazo, abantu muduha comments, abantu mutwandikira inbox, rwose turabashimye kandi twanyuzwe ku bwanyu. Turakomeje mu cyigisho cyiza cy'ubuzima bw'urugo, urukundo. Ibi bintu uko ari bitatu bibuze umubano wawe ntuzaryoha, uzakurambira. Turifashisha igitangazamakuru kitwa The School of Life cyo kwena kanezi kwa gatatu 2017. Nta muntu n'umwe ujya kubaka yumva adashaka umubano uryoshye, akumva aguwe neza ari kumwe n'uwo yahisemo mu bantu b'igihumbi, abagore, abakobwa baba batoranyijemo, abagabo, abasore baba batoranyije, ariko ugahitamo umuntu umwe. Iyo ugiye rero wifuza ko mugirana umubano uryoshye, ibi bintu ko ari bitatu rero bitabonetse mu rugo, uzarinda uva muri buno buzima umutima wawe umunzwe, umutima wawe utanezerewe, umutima wawe uhora ufite ubwihebe. Ikintu cya mbere rero, ubugwaneza. Buriya nta kintu kiryoha nko kuba ufite umugabo w'umugwaneza mu rugo, uzi kuvuga neza, umugore uzi kugwa neza, akakwakira neza. Wataha rwose ukabuzi kusanze umukunzi, usanze umuntu w'umumaro, umuntu w'ingirakamaro ubuzima bwawe. Nta kintu cyo gutaha uvuye mu kazi warushye wananiwe ukasanga umuntu umeze nk'umushinja cyangwa cyangwa se umugenza cyangwa mu rukiko. Rero nshuti zanjye, niba udafite ubugwa neza muri wowe, urugo rwawe urimo urarubisha kandi uzabangamira uwo muri kumwe, bizatume azajya yirirwa handi ye kujya ataha. Ese kumugwa neza bisaba iki? Nta kintu bisaba. Rero nshuti yanjye, ibintu ndimo ndabivuga kuko abantu benshi bajya babangumura abantu kugira ngo batubaka. Nta muntu ngumura, ariko ibibazo iyo bihari biravugwa. Niba uri mu rugo ukaba uri umugabo w'umahane, uhorana umushiha, uhorana umujinya, uhora uvuga nabi, umenagura ibintu byose usanze, uragira ngenge bamubwira iki? Nene se urumva umudamu muri kumwe we, abana muri kumwe, urumva bo bamerewe bate? Buri ikintu cyose cyicira umugore amaranga mutima kiba kimwishe burundu kubera yuko abagore bakozwe mu maranga mutima. Abagabo bo ni mukoze mu maranga mutima, ariko namwe mufite ubumuntu. Uko amaranga mutima buriya ni ubumuntu. Hari icyigisho yeze nakugisha yuko abantu bakozwe n'ibintu bibiri, icyo twita masculine energy ndetse na feminine energy. Iyo umuntu afite masculine energy ari umugabo, mbese ni wa mugabo ubona wifite n'icyizere no mu rugo, atambuka ibyo akora byose ukabona mbese ni umugabo. Iyo rero afitemo ka feminine energy, ni wa mugabo w'impuhwe, wa mugabo rwose uzi gutanga care, useka, ukina gutyo. Iyo abifite bibaranshije neza rwose ubona ari wa mugabo mwiza mu rugo rwose, buri mugabo wese cyangwa umuntu mukobwa wese yakwifuza kugira. Noneho n'umugore iyo afite masculine energy idomina, ni wa mugore bavuga ngo ni igishegaba mu rugo, utajya umugabo avuga ngo yumve ibyo amubwira agakora ibyo yishakiye, abafite masculine energy nini. Iyo afite feminine energy ntoya, mbese ibiranga umugore bikeya, ni wa bagore batagira amarangamutima, ni wa bagore mbese ubona batakwakira, mbese umugore rwose uburebe ukibaza niba ari umugore bikakuyobera. Nta bugore na bumwe afite. Afite kuba ari umugore nuko aba afite imyanya nyine iranga ko ari umugore, ariko ubundi muri kamere yiwe iyo ari umugore ufite masculine energy agora umugabo uba ushaka kwitabwaho nawe. Bivuze rero ngo iyo ugeze umugisha ukaba ufite feminine energy na masculine energy yo kuba wafata inshingano ukabugira responsibility, ufite mbese amarangamutima yawe akora neza, ugira urugo ruryoshye. Niyo mpamvu rero ibi bintu mugomba kubimenya. Ntabwo ushobora kugira ibi bintu by'ubugwa neza udafite iki kintu cyitwa feminine energy. Mbese ni biriya bintu bigize umugore by'amarangamutima, kuvuga neza, kwita, gufata inshingano zo gukunda abantu uri kumwe nabo ukabitaho.
abagore rero mujye mubimenya n'abagabo mubimenye ibi bintu ni ngombwa kubimenya iyo utabizi hari igihe umugore akugora ukavuga ngo ni umugome ariko nuko afite character ziwe afite masculine energy muri we mbese nashaka ibyo bintu byo mubwira byo kukwitaho nabwo birimo ahubwo arashaka nawe umwiteho ni mugabo nyine bita nyirarugabo ubwo rero niba uwo mugore utamuzi muri bushwane umugabo wawe nawe rero nimba afite masculine energy dominant feminine energy iri hasi murashwana nyine kuko urabona yuko nago aguha amaranga mutima naga bizamura usange murashwanye rero shuti yange kwinda biruta kwivuza ibintu yubizi neza menya neza mu rugo hatarimo iki kintu kitwa ubugwa neza kindness rwose urugo ruba rubishye pe uburi mu rugo kumva ushaka kurubamo ugwaje wagiye mu kazi wiriranwe n'abacuti ukumva nushaka gutaha niho hantu uzabona mu rugo umugabo atasashita kandi nta nibintu bibi arimo ahubwo nashaka gutaha kubera yuko agera mu rugo agasanga ni stress gusa agasanga rwose ibintu bimeze nabi ni wa mudamu nawe ugenda gasura abantu ntashaka kuba mu rugo niba ari mu kazi agashaka nini nakora mu kazi kugira ngo adataha nibura ajye kuba ari kumwe n'umugabo mu gihe gitoya ibintu rero tutyanye n'ukubyumva ikintu cyakabiri noneho rero nimba umuntu muri kumwe udashobora gufungura umutima wawe ngo umusangize ibibazo ufite umusangize ibyishimo ufite ahubwo ibyiyumviro byawe byose ukajya kubitura undi bivuze yuko rero iki kintu ubwacyo urugo rwamaze kuba rurimo rumanyuka umugabo umugore ahava akagira wese umugabo umugore ukunze ukunzwe mu rugo rwe ukunda mu rugo rwiwe akunda kuba afite uwo muntu ukamubona nk'umuntu w'agaciro akamusangiza ibintu byose inkuru zahe na he mukazisangira ibyo mipango mushaka gukora ni mishinga mukabisangira ariko uzasanga ari umugabo udashaka gutinywa kubwira umugore we ibintu byose yenda gukora kwite nuko abanye n'uwo mugore akabibwira abandi ahubwo abibwira ababyeyi abibwira abavandimwe ababwira inshuti ariko umugore atabitinyuka kumubwira ni ikibazo rero ukazasanga umugore mu rugo rwiwe nashobora kubwira umugabo ikibazo afite nashaka kumubwira akabibwira abakobwa cyangwa abadamu b'inshuti ze akabibwira ababyeyi be akabibwira abavandimwe inshuti atabivuga mu rugo ibi rero iyo uri kubana n'umuntu mudashaka gusangira ibibi ni byiza ngo rwose umuntu wumve yuko ari undi muntu ukubaye muri wowe uwumve ko ari wa muntu uba wowe uri kumwe nawe nawe akaba we muri kumwe najye yimunyamunya najye yingengesera urugo ruba rubishye nirwo rwa rundi umuntu atifuza kubamo ubwo inshuti zanjye ni ukwiga ibi bintu barabyiga menya neza yuko ibi bintu iyo bitinze nibyo bisenye ngo ugasanga abantu amadivorce yabaye menshi rero kwirinda biruta kwivuza ikintu cya nyuma rero kumvana kwiga gutega amatwi ukumva umuntu ukamenya neza ko uwo muntu aragukeneye akeneye kumwumva ikibazo cyacyo cyose hari ibintu bijya bibaho kenshi usanga abagabo n'abadamu bajya banganiriza bansaba inama cyane cyane mu bijyanye n'amabanga y'urugo ugasanga umuntu afite ikibazo ariko ntashaka kugitobora ngo akivuge bitewe n'uko azi ko uri umunyamushiha uri umunyamahane udashaka kumwumva niba umuntu yagize ibihombo mu kazi nashaka kubikubwira kubera yuko abizi neza kuri ari mu mutarukire umubwire nabi tutizanjye rero kwirinda biruta kwivuza ibintu uko ari bitatu niba uzi neza yuko udafite umutima udafite imbaraga udafite ubushobozi bwo kumva ngo utege amatwi uwo muri kumwe akubwira ibibazo afite ntabwo uru rugo ruzagera kure umuntu arabirambirwa rwose ku buryo ki habayeho n'abantu babeshya ko bafite urugo rwiza nyine ariko umwe aba hari undi abahariya baramaze gukora separation du corps umwe afite icyumba cy'undi afite icyumba cye bagahurira muri salo bari abaturanye ibyo bintu rero niba ushaka ko bicika utu n'utuntu dutoya ariko byubaka umusozi wo gutandukana kw'abashakanye mu rugo n'abantu na bamwe muzabona ibintu bitatu bigaragara mu rugo rwabo ngo bazegera batandukana nuzabona umugabo w'umugwaneza n'umugabo w'umugore w'umugwaneza abasha gutana n'uwo bari kumwe umwe yari umugwaneza undi atari we aramuvuna nuzabona umuntu ubasha kutega amatwi ibibazo ufite ukamubwira ntugire ubwoba ntugire isoni zo kumubwira ngo uwo muntu uzamurekure ngo ureke ngo abandi bantu bamukutware ntabwo bishoboka nuzabona umugabo ugutega amatwi umugore ugutega amatwi ngo uzifuze kujya gushaka abandi nimubona rero ibi bintu bidahari nuzabona umugabo yihengeka ku ruhande yacomokaho umugore akihengeka ku ruhande agacomoka ugasanga ntimushaka gutandukana ariko buri umwe wese afite akihengeko ke ku ruhande ese ibyo bintu nibyo byiza ko muvuga ngo ndavuga ngo ndimo ndagumura abantu umuntu mutumvikana mutavugana mukabana nk'abaturanye ibyo se ni urugo rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza ibi bintu uko ari bitatu
bituma umuntu yumva ari wenyine. Iyo umuntu yamaze kwiyumvamo ko ari wenyine, nibwo azajya gushaka abandi bantu ku ruhande kugira ngo abashe kumukiza irungu, kugira ngo abashe gutuma yumva yiguwe neza, kugira ngo yumve neza aguwe neza. Waruzi neza yuko hari n'abagabo benshi bajya bacomoka bakajya gushaka abandi bakobwa n'abandi badamu baryamana nabo atari uko bafite izo ngeso, ahubwo ari uko mu rugo bafite umugore utabatega amatwi, utabumva ngo abafashe gukemura ikibazo. Niba n'ibibazo bihari babashe kubiganiraho. Nshuti zanjye rero, ibintu ni ukubyirinda, kuko utabyirinze uyu munsi cyangwa ejo bundi umwaka umwe 2023 uzasenya byanze bikunze. Rero kwirinda biruta kwivuza. Ese iki kintu ushobora kuba wambwira mu byo ntavuze yarekeye muri comments. Niba umuntu yakwica no kora like, kora subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Iki giciro kwa namwe ko nange dohote umuhwe naho utaha muri video ikurikira. Bye bye.